byanteye ipfunwe n'ubu biracyantera ipfunwe kandi noneho no mu rugo hari abakobwa hari barumuna banjye ubwo urumva ko ni abasore gusa nimba n'urugero bafite umugore w'imyaka nka 30 n'abandi bakajya wakarambagiza nabo bakarambagiza urumva tudafite sipfunwe bintera ipfunwe byagiye bintera ipfunwe kujya gutereta kumva kona skora tereta isora tereta nawe uratereta kandi burya yarageze mu gihe tugomba kumutetaho ntakadutetaho nk'abana ariko kajya kumva ari gutereta hariya nawe kandi uri gutereta hariya ni ibintu bitera ipfunwe byanteye ipfunwe ni ukwitwara nk'umwana ndavuga ku ruhande rwe harimo abantu ngo batajya bakura ngo ugasanga nyine bitwara nk'abana bageze mu myaka 50 60 bakitwara gutyo babita buto budashira buto budashira yego uwo mugore ahubwo cyane ariko buriyuzi ibintu umugore wa papa uramuruta ndamuruta ni icyuki kiraho nta na rimwe yishimye kankubwira impamvu nta na rimwe yishimye abona mu bukwe abana baha ababyeyi impano umusaza bamwambika ingofero bakamuha n'inkoni ibyo yabitayeho arabijugunya mu bukwe bwanyu rwose kandi ukabona na ya miryango se we yanga gusa iri kukwangira umugore se bakamwanga kubera iki Gilbert ntago nawe n'ukuntu mbisobanura ubwo nuko nyine ubwo baramubonye nyine babona ntibamwishimiye neza ko ntawe aratukana nawe ko ntawe yigeze avugana nawe nabi gusa njye nawe tubayeho twenyine turi twenyine ukunjye nawe uvi inkuru yanjye nikaze mu kiganiro inkuru yanjye nikaze by'umweko muri ubuzima nikaze kuri buri muntu wese ubana natwe mu nkuru yanjye ndetse no mu bindi bice bitandukanye by'ikiganiro cyacu Imana igibaho umugisha Imana igibongerera muraba agaciro kandi turabakunda boku cyane mwebwe mubana natwe ku nkuru yanjye mwebwe mwakoze subscription kuri no channel kwa Rweme Mbabazi ari we jewe Imana ibamuhereye umugisha Imana ibongerere ibiteho uri mu bibazo bikemuke no kuri kose ndi kumwe n'uyu musore yitwa Vuguziga Gilbert atuye mu karere ka Gicumbi siko bimeze amakuru Gilbert amakuru ni meza uraho neza ndaho ndashimye bamugushakira cyakunywa izuba ni danje cyane rwose umeze gutese meze neza ufite inkuru wifuza kudusangiza ari nawe tugiye kuganiraho umwanya ni wawe byagenze gute Gilbert inkuru yanjye ni umusaza ariwe papa wanjye nyine watwanze ntacyo twamutwaye natwe twabonye biza gutyo gusa ariko twamubaza impamvu y'ikibazo ntatubwire ntanagusobanurira ati wenda byagenze gutya ariko ku rundi ruhande twe iyo ndebye mbona ari ikibazo cy'uko mpuzana mama wanjye uwo kuzana mama kubera ko mama wanjye ni umuntu wagiye amfasha cyane banyirukana ku ishuri mama akamfasha akajya kugura ikaramu bigoye bitoroshye ariko we iyo babaga bakwirukanye ati wenda ataha yarakubwiraga ati kuramo imyenda je wahira cyangwa se ujye no guhinga cyangwa se utundi fumbire mu by'ukuri rero nubwo umuntu wenda aba atari umuhanga ariko burya ubuhanga buturuka burya no ku babyeyi hari ukuntu umubyeyi ashobora kugufasha ukiga nubwo waba uri umuswa ariko bikagera aho bigakunda ariko none iyo atagufashije bisunikana bwa buswa bwawe we uba ufite mu mutwe wawe kubera ko nta buzima nta mibereho uba ufite ntashaka kugutega amatwi ntashaka kukumva bigatuma uba umuswa ari nabyo iby'ibi biba bigenda binkurikirana no kutiga ngo umenye ubwenge
rero papa ni umuntu wavuye mu rugo, ndanamukurikirana, ndagenda ndamureba, ndamubwira se papa byagenze gute kuvuye mu rugo? Kuvuye mu rugo yavuye kandi ukahava utanadukunze. Njyewe na mama gusa? Njyewe na mama gusa? Yari njyewe na mama. Hari n'abandi tuvukana, ariko by'umwihariko ni njyewe mfura mu rugo. Yego. Nari maje kubyara, njyewe ndi umupapa. Okay. Nari maje kubyara abana babiri b'impanga. Turi kwa muganga, tugiye twumva umusaza ngo yavuye mu rugo yagiye. Hanyuma rero nibwo naje mu rugo, tuva kwa muganga, baratubwira ati umusaza yagiye. Mu ruhe rwego se? Babwiye ko yagiye mu ruhe rwego? Ubwo batubwiraga ko yagiye, yavuga ngo mu rugo baramutoteza. Ariko noneho ikintu cyaje kumbaho kikantera ikibazo, ni kuba warabyaye umudamu akiri no ku kiriri, ahubwo ukabonaho kugira ngo mwishime muri mu mahane, biri mu mahane. Rero papa wanjye ni umuntu wampemukiye, nagerageje no kwisanzuraho ngo mwereke urukundo ariko biranga. Rero naje kujya ngenda mwegera, ariko nta nubwo abashaka kwereka yuko uri umwana we. Ni umuntu guhunga, ni umuntu mbese dushaka guhura ntumenye ko hari n'aho tuziranye. Kuki yavuye mu rugo icyo gihe avuga ko atotezwa mu rugo? Ni wowe wamutotezaga nk'umuhungu mukuru, imfura, ni mama? Avuga ko ari mama. N'iki cyavugwaga? Avuga ko ari mama, ariko twese avuga ko urumva ko ntituri n'abana, tuba turi ibyana. Avuga ko ibyana nyine na nyina byamwirukanye, byamutoteje akagenda. Yitwaraga gute se ku buryo we afata icyemezo cyo kuva mu rugo, niba wenda kuko hari icyo atumvikanye na mama, n'iki we yitwaraga ate? yari umuntu ubona amafaranga akaba nta kintu yakumarira, nyine ari kuyajyana iyo ngiyo nyine akayarya akayarangiza. Kandi urumva nimba ari njyewe mfura mu rugo, urumva ko abandi bana bankurikirana batoya bari kurererwa mu rugo. Noneho rero urumva umubyeyi w'umumama we akurikirana buri kantu kose, akatako se ko tuzi ko ufite amafaranga tukaba tubona tutarimo no kurya, bimeze bite? Urumva rero navuga ko yashatse kugira ngo agende yisanzure, wenda yabonaga hari dukuze, wenda akabona ariko gusa nagomeje gukurikirana sinicara. Ndababwira nti rwose warebye ukuntu ugaruka mu rugo, ko tugeze natwe aho duteta tukakubona. Umusaza ati njyewe ntabwo nshaka. Intandaro rero, ya byose wenda navuga ku buzima, ni uko iyo kuba yaravuye mu rugo gutyo byaduteranije n'imiryango. Gute? Imiryango buriya rero mu cyaro buriya harihariye, hafite ukuntu nyine hateye. Byaduteye ikibazo, bituma dusa naho, reka nivuge njyewe kuko nubatse urugo, mbona ko ndi njyenyine. Kuba uri wenyine, nta muntu wagenda ngo ugishe inama, umubwira ati wenda ndashaka kugura inka, cyangwa se mbonye ahantu, ukaba uri mu buzima bwawe wowe wenyine. Ariko nyirabayazana ni uwo mubyeyi, niwe wabiteye. Urumva niba umuntu dufite famiye, niko agenda avuga ati bariya abantu, ruriya ruhungu rurarwana, ni urugome, byagendekeye gutya, na ya miryango ikabyumva ikakwishyiramo. Kandi iyo imiryango uko ikwishyiramo buriya mu cyaro, buriya Gerard, buriya naguhamagaye mbabaye, uko imiryango
ikwishyiramo harimo n'abagizi ba nabi, haba harimo abagizi ba nabi handi ushobora gukora ikintu ntigikunde kubera abagizi ba nabi, hahandi ubwo urumva nta muntu uri bugende ngo ugishe inama, uri wenyine ku giti cyawe kandi uko uri wenyine n'ikintu ukoze kubera ko nta muntu wagishije inama cyangwa se wenda ngo ugende buriya ku mubyeyi iyo umugishije inama akakugira inama abasha kukubwira. Mbwira papa wanyu we abavandimwe be baramwumva cyangwa baramubwira bati ni gute urugo rwakunaniye? Harimo abamwumva harimo n'abatamwumva ariko n'abagaragaza ko bari ku ruhande rwacu ni ukutubeshya. Ntabwo ari abantu nyine bagufasha rero niho byakuruye. Wenda hagati ya mama wawe na papa ninde ufite amarere? Ni papa. buriya nubwo hari umuntu wajya kuvuga ngo mwe muba muri abana ntacyo muba muzi ariko burya ntabwo ndi umwana cyane wo kuba ntashobora gutandukanya nka ariko uyu nguyu ndabona ari we uri mu makosa, ndabona ari we umeze uko nguko. Mu by'ukuri rero njyewe nakomeje kuzajya ngenda mbikurikirana nkabona papa niwe ufite amarira. Hari igihe Gilbert, hari igihe ufite umugore ufite n'abana, hari igihe rimwe na rimwe usanga abana bakunda kujya ku ruhande rwa ba mama wabo bitewe na wenda rwa rukundo rudasanzwe mama aba yaratanze, ugasanga papa asa n'uwibagiranye nawe wenda ntabigiremo uruhare akitwara gutyo. ubwo ngo nta ruhare rwanyu wenda nk'abana mwataye papa wanyu nyine ntimwamuha urukundo namwe kandi ibyo byamuteye ibyo bintu? Twagerageje kumwereka yuko twagerageje kumubwira ko twese bose tugomba kubakunda twese kandi tukabakunda ntawe turubana kandi tukabakunda ku rugero rungana. Ariko umubyeyi w'umupapa iyo byagenze gutyo ntabwo aba ashaka ko ukundana mama, aba ashaka ngo mujye ku ruhande rwe rwihariye. Burya kenshi niko biba bimeze. Rero twe twashatse njye ubwanjye nagiye kubana ndavuga ati undi mwese muri ababyeyi, papa ni umuntu ukomeye naho uko byagenda kose ntabwo byakoraho yuko ari papa, ni umuntu ukomeye. Ariko noneho we yashatse kugira ngo uruhande rwa mama turuveho burundu tujye ku ruhande rwe. Ariho hahandi rero, ariho hahandi nyine nta kintu wamubaza kandi atari uko afite, atari uko abuze nanone ubushobozi, ari umuntu ubona wifite. Ariko n'umwana urimo kwiga muri primaire nta karamu yazi. Ubwo se niho nyine byatangiye ari nabyo yajyaga mu nzoga mu bagore. Afite abagore batatu. Abagore batatu? Uyu afite n'uwa gatatu. Urumva warashatse nawe arashaka? Ahubwo naratiretaga n'agatereta. Gute ubwo? Yoreze ubwo reka nkubwire Jira, iyo uri umwana nimba ngiye gutereta inkumi nkahurira na papa wanjye urumva atari ikibazo binantera ipfuno. Ibyo bintu byakubayeho se? Bagiye guteta usanga na papa muhuriyeyo? Nawe agiye gutereta? Ariko wabonaga ari mu gace kamwe kikajya mu kandi. Ibyo bintu ntibyaguteye ipfunwe? Byanteye ipfunwe n'ubu biracyantera ipfunwe. Kandi noneho no mu rugo hari abakobwa, hari barumuna banjye, ubwo urumva ko ni abasore. Gusa nimba n'urugero bafite umugore w'imyaka nka 30 n'abandi bakajya wakarambagiza nabo bakarambagiza, urumva tudafite ipfunwe bintera ipfunwe. Byagiye bintera ipfunwe kujya gutereta, kumva ko nasiko aratereta isora atereta nawe uratereta, kandi burya yarageze mu gihe tugomba kumutetaho ntakadutetaho nk'abana. Ariko kajya kumva ari gutereta hariya nawe kandi uri gutereta hariya, ni ibintu bitera ipfunwe, byanteye ipfunwe. Ni ukwitwara nk'umwana ndavuga ku ruhande rwe.
harimo abantu ngo batajya bakura ngo ugasanga nyine bitwara nk'abana bageze mu myaka 50 60 bakitwara gutyo babita buto budashira buto budashira yego ni hano ubona umukobwa umukecuru umukecuru ariko ukabona arashaka kuba nk'inkumi cyangwa se ni hano ubona umubyeyi w'umupapa arakuzana mu myaka 50 na hafi 60 ariko arashaka kuba umusore kandi iyo myaka yarayirenze n'imyambarire ukabibona ukabona yambaye agashati nk'aka kanjye ukabona nta gukonja afite burya rero babita babuto budashira ni ukuvuga ngo rero ni hahandi ubona ari umuntu abona isi turimo ishobora kuba iryoshye niko nabivuga komeza kujyana nayo ukumva ugata umuco ukabona hari kuvuka abana bameze neza kuvuka bangana n'abana hari kwaduka ibintu byiza wowe ukumva ko nawe ugomba kumera gutyo ukamera nkabyo niko rero nabyita rero bintera ipfunwe na n'ubu bintera ipfunwe yiba n'urugero nako si n'urugero niba afite umwana afite umugore babyaranye bakaba bafitanye abana 4 twebwe mu rugo turi 6 ku mugore w'isezerano ari mama ari mama nimba ari 4 ugashyiraho abana 6 si babaye 10 uwo agiye kubyara ntituza bazamubyaza abariho hariho hahandi impamvu bitera ipfunwe niho hahandi nyine muba muri abana b'imparakubiri nk'umubyeyi wanyu yasaza bikagorana kumvikana niho handi mu cyaro buriya haba ibintu by'intuza niho hava inzangano havamo no kwicana niho handi rero umuntu aba afite ipfunwe akavuga ati nzahura n'umwana wa runaka ntituri buhuze kubera ko tudahuje mama ukabona ni ibintu nyine bigoranye by'ukuri rero bintera ipfunwe kuba papa atari mu rugo nk'ibyo bintu umaze gushaka umugore ufite n'abana 2 ni kwambwiye 3 harimo impanga 3 2 nibo mpanga wumva ari cyo utageraho cyangwa ariho utarenga bitewe n'ibyo papa wenda wamubonyeho niho wumva utarenga bya guhayirihe somo ahantu ntarenga umbaje wenda ku kijyanye no kuba isomo byansigiye ayo makosa ya papa yagusigiye isomo byansigiye ariko ngira n'inama n'abantu baba papa bakuze nuko ku ruhande rwanjye ku mudamu wanjye abana banjye icyambere ngomba gukunda umudamu n'abana banjye kugira ngo ntazamira nka papa nk'ubu n'urugero nkubise umugore wanjye bavuga ati ni karande ni nka papa we n'ubundi ariko ubwo urumva ko ikintu byansigiye ndetse no kwihangana ngize ibintu mbona mu rugo kesi mbona mu rugo yatuma ngiraho njya kugonganira n'abana ndetse na mama wabo byansigiye isomo by'ukuntu ngomba kwitwararika nkihangana nicyo kintu nabivuga gusa nanone wafataga gute abana bawe kugira ngo batazakura bavuga bati papa ntacyo amaze bitewe n'uko wabibonye reka nkubwire ubu abana banjye ntabwo babayeho uko mbishaka numvaga umwana wanjye azabaho kurenza kuko njye ntabwo nifuza ko nabayeho cyangwa se ko nakuze ubuzima umuntu abakuriramo n'umwana ko yabukuriramo ariyo mpamvu uburyo uharanira kugira ngo umwana yige amenye ubwenge rero byansigiye isomo rikomeye umwana wanjye kurara atariye ni ikibazo kubura icyo kwambara ni ikibazo kubura ikaramu ni ikibazo isomo byansigiye rero umwana wanjyeho ni ibindi bindi umwana wanjye agomba kwiga kandi agomba no gukundwa wumva utarakunzwe na papa ntabwo nigeze nkundwa none se ko nageze imyaka nka 16 nkaza i Kigali nkaza kuba mu buzima butari bwiza n'aha ngaha iyo nza kuba narakunzwe rega hari ukuntu umubyeyi agukunda ariko ukabona nibura yagerageje
arashaka kugufata neza, arashaka kukubaha, nawe ukavuga ati reka nihangane kubera ko n'umubyeyi abifitemo uruhare, ariko noneho iyo atabifitemo uruhare birakwangiza, byaranyangije, bituma njya mu buzima bubi bwo gushakisha imibereho, nayo ndayibura. nayo urayibura? Nayo narayibuze. Ugese umuhamagara umubwira papa nyiciye ubuzima, twiciye ubuzima, kubera icyitwaye nk'abana kandi wari ukwiye kwitwara nka papa? Ntabwo yaguha umwanya wo ntawe yaguha, kandi nanone nashatse urumva yigeze kuza mu rugo ankorera ibintu bitari byiza, zakundira anja mu rugo ntanahari. Mu rugo iwawe? Mu rugo iwanjye. Ate? avuga ngo dushyigikiye nyine mama, kandi ko sindi bukavuge, ntabwo ndi bukavuge bitewe wenda n'impamvu, ariko yaje mu rugo ashaka, hari ikintu twari twakoze njye na mama atagishaka, aza mu rugo rero aza gutongana, aza gutukana. Buriya rero kujya gutongana mu rugo mukazana ntabwo aba ari byiza. Abagusebye? Abagusebya ntabwo aba ari sawa. Noneho rero icyo gihe naje gutumaho umuntu mukuru, abantu bakuru mu muryango, araza turaganira, mbabwira uko ikibazo kimeze, aramubwira ati warahemutse, ansaba imbabazi, ariko za mbabazi yansabye nta musaruro zigeze zivamo, habe za mbabazi yansabye n'ubundi nta kintu byamaze. Njye ahubwo nararenze kuri za mbabazi njya kumureba, ndamubwira ariko mu by'ukuri wakihanganye, ni iki basi njye mbwira ikintu nagukoreye, wenda umuntu agusaba imbabazi tugusaba imbabazi. Icyo gihe yaranatwirukanye atubwira ati mugende, ntabwo ndi umugore bacyura, njye ntabwo nahokanye. Ari papa? Ari papa. Yego. Urumva rero ntabwo yigeze aduha umwanya, twashatse kumuganiriza ntabwo yigeze aduha umwanya. Mu by'ukuri rero ngewe icyo nabwira abapapa, bakwiye kubaha abana babo, niyo nama njye nabagira, kububahisha, bakubaha abana bakanabubahisha. nk'ubu ngubu ni urugero, nimba barajyaga kuburana bakava ku kagari bakagera ku murenge, bakagera ku karere, hose niko turi kuvugwa, ngo abana, nta nubwo tuba turi abana nyine ugavuga ati byana byarampemukiye byangize uku nguku. Rero ntabwo yigeze aduha umwanya, iyo aduha umwanya ntabwo tuba umuntu yaba yaririnze kubabara. Mfite mushiki wanjye wiga segonderi, ariko ntabwo yiga aba mu gasozi, ntabwo abayeho neza, yakabaye abayeho neza, akabaye ari gufashwa, yakabaye ari kugurirwa ikayi, kandi buriya no gutsindwa bituruka, hari igihe bituruka ku byo mu rugo, bakajya kwiga ukabona afite ibitekerezo byinshi, ukabona ntahari, ntaho biba bituruka. Ari byo by'ibi nakubwiye biba bidukurikirana, usanga umubyeyi akugonganisha n'abandi bantu bo hanze, akugonganisha n'imiryango, harimo abavamo bakakugirira nabi. Ntawe wigeze wicuza uvuga uti kuki nabyawe n'uyu mugabo? Naricujije, nicuza n'impamvu nagize famiye. Njye naricujije, nicuza n'impamvu yatumye ngira famiye. Famiye yihe? Famiye yo kwa papa cyangwa se yo kwa mama. Ubundi numvaga waba utagira famiye? Numvaga nari kubaho njyenyine, wenyine, nta famiye, kuko n'ubundi ndi njyenyine. Ariko Gilbert, hari benshi bifuza imiryango uyu munsi, bavuga bati njye navutse ndi nyakamwe, navutse nta muntu, ariko wowe urayifite ukavuga uti ahubwo njye nifuza kuba nk'abo ngabo. Abo ni abatarabona. Buriya hari umuntu nk'umubyeyi udafite, nk'umwana udafite ababyeyi, hari igihe nyine avuga ati iyo nza kugira papa, iyo nza kugira mama. Noneho natwe tubafite, urabona turi kurira, ntabwo tubayeho neza, ntitwigeze twishima, twabayeho mu buzima butari bwiza. Rero njye naricujije, nicuza icyatumye ngira papa, birababaje, nituma icyatumye ngira famiye. Nimba ufite famiye
nkaba ntaza nkubwire nti ngiye gukora iki, ngira inama aho kugira ngo ngire inama ahubwo kansenya. Iba ku ruhande rwo kwa mama ntabwo ari kwa papa gusa, buriya famiye n'ubundi msa n'ubundi ni njyenyine. Nkaba nagenda mvuge ni ariko anko urabona abandi bagira banko, kavuga ngo anko ibyo nge ntabyo mbamo, ntabyo mbamo. Imiryango udakundanye ba anko barahari ariko ntabwo mbisanzuyeho, nta nubwo nabagisha inama, nta nubwo namubwira ngo bimeze gutya ndashaka gukora gutya, ntabwo byakunda. None se urumva ko ufite umuryango ufite utawufite, hari igihe ujya wicara nubwo bavuga ngo amarira y'umugabo atemba agwa mu nda cyangwa atemba ajya mu nda, hari igihe ujya wicara ukumva warira cyangwa bikanakubaho cyangwa ukumva wavuza induru bitewe n'ibyo uri gucamo. Kuvuza induru biroroshye, ushobora kuvuza induru wenda hakagira uwo gutabara, hashobora kuvuza induru ntihagire uwo gutabara, ahubwo kuba wumva wakiyambura ubuzima. Wakwiyambura ubuzima kumva biri sese byakubayeho? Yes, kumva isura yihaze, kumva kandi ukabona na ya miryango se we yanga gusa iri kukwangira umugore. Umugore se bakamwanga kubera iki Gilbert? Ntago nabona ukuntu mbisobanura. Ubwo nuko nyine ubwo baramubonye nyine babona ntibamwishimiye. Nese ko ntawe aratukana nawe, ko ntawe yigeze avugana nawe nabi. Gusa nge nawe tubayeho twenyine, turi twenyine, ukunge nawe n'abana twenyine. Mama se? Mama nawe nta kibazo, ariko burya ababyeyi baba mama batandukanye n'abagabo. Ese ubu mama ari igihe ushaka kumugisha inama kubera ko aba ari abana. Uri kuvuga ku byerekeranye n'ababyeyi baba papa ntabwo ubona? Ntabwo. Yego. Mama we niwe wamugisha inama nk'umubyeyi nyine w'umumama. Usanga bidahura n'ibyo wifuza? Ntabwo bihura n'ibyo wifuza. Ushobora kugira ati wowe tinyamara ibyo bintu ugiyemo ntabwo biri gukunde. Nizo ngaruka. Nibyo tuba dukeneye inama ku mpande zombi. Tuba dukeneye inama ku mpande zombi. Nk'umugabo kabutereka mye kugisha inama papa, ye kugisha inama data wacu, ye kugisha inama marume, ibintu nk'ibyo ngibyo. Cyama senge. Yego. Ntabwo ibyo ngibyo ntabwo nigeze mbibona. Nge mbaho njyenyine. Iyo nshaka kugisha inama umuntu ni njyewe n'umugore wanjye. Tugira nibura se murakundanye? Kurange nta kibazo. Sindamubwira si nawe nuko. Nakaza ni kwa kundi wenda mu rugo bisanzwe. Ariko bisanzwe bitabirangira mu munota bikabirangiye. Urumva ko nta biba birenze. Yego. None se mbwira hari kuntu hajya avuga ngo karambe ibintu birakurikirana. Umuntu afite ubwoba ko ibyo bintu bya papa imyitwarire ye kumeza kwigira umujene, shaka undi mugore, ntiyita ku bana be we yigira mu maraha, uko nabyumvise uko nabyumvise sibyo? Umva bitazagukurikirana cyangwa bigakurikirana nk'umwe muri mwebwe mujye mugira ubwoba nk'ubwo ngubwo? Bwishe ariko kwa ko tuba dusenga Imana, tuba dusenga Imana ngo za karande ntizizadukurikirane, ngo zikurikirane abana bacu, kuko ibi ngibi hari igihe bikurikirana abana abuzukuru akaba ari ku giti cyawe umva bitazakugeraho? Mba numva ntabishaka ko bizangeraho kuko ntabwo ari byiza, ni umuco mubi kandi byarambangamiye, byarambabaje kugezana n'izi saha, kandi biri kunshyira mu buzima butari bwiza. Ndetse ubu ngubu ufite imyaka ingahe? Ubu nujuje 30. 30. Uyu munsi uri umugabo ufite umugore n'abana, wumva icyerekezo cyawe, ibyo twita vision, icyerekezo cyawe muri ubu buzima, urumva byanze kunze iyo uba mu bikomeye biragukomeretsa, ariko rimwe na rimwe hari ubwo bigukomeza bite nuko nawe witwaye. Umva icyerekezo cyawe muri ibyo uri gucamo ari ikihe? Ibintu ndi gucamo rero, ubundi icyerekezo cyanjye numva cyakabaye cyiza. Ibi ngibi ndi gucamo nkabita inyuma. Numva rero imbere hanjye numva ari heza, kuko ndacyari mutoya, nubwo ibi byose birimo kubaho.
ariko icyerekezo cyanjye numva kigomba kuba cyiza, abaho neza n'umuryango wanjye tukabaho. Ukunda mama wawe gute? Mama ni umuntu ukomeye kuri njye. Ni umuntu ukomeye cyane ku buzima bwanjye, kuko ibyo byose niwe twagiye tubona, niwe umuntu yagiye abona. Nagiye mbona mama wanjye, mbona yitambika muri byose, ntabwo ari njye njyenyine n'abandi. Yitambika gute? Yaba nta gikoresho ufite agaharanira kukibona. Yego. Papa tigeze abigiyemo uruhare na ruto se? Wapi? Sure. Waba n'urugero hari nk'ikintu ushaka gukora, agashaka uburyo ki bwose cya kintu wagikora mu bushobozi bwe, bikamunanira cyangwa se bikagenda nabi, ntibigende neza, ariko yagerageje. Yakoze. Mama rero ni umuntu ukaze. Gusa ababyeyi baba mama kubangura mugisha inama byo ntibikora. Jilbe wisetsa. Ubwo nyine baragerageje ubona ntibiri guhura cyane. Ni kwa kundi umuntu abagize akeneye figure maternelle na paternelle mu Gifaransa niko babyita, cyangwa uruhande rw'umugabo n'uruhande rw'umupapa rw'umugore. Ugakenera mama, ugakenera na papa. Umva uruhare rwa mama rurahari, ariko ugufite icyo twita kubura uruhare rwa papa. Ni rwo nabuze bundi cyane. Kubera ko inama z'ababyeyi baba mama zo nabonye bidahura. Ntago bihura jira. Birahabanye cyane mwana. Gusa ni byiza umva ko wayi hafi, mbwira Gilbert, none se dusoza. Ushaka umugore. Ndabyumva wenda mama yarabyishimiye. Papa. Umva ukuntu nkanjye nibaza umuhungu wanjye mushingiye, numva nakwishima pe. Nkavuga nti ngiye gushingira umuhungu wanjye. Nibyo byishimo nkeka byaba bikomeye. Papa wewe nubwo mwagiranye amakimbirane ntibyamushimishije? Nta na rimwe yishimye. Kankubwire impamvu nta na rimwe yishimye. Abona mu bukwe abana baha ababyeyi impano. Umusaza bamwambika ingofero bakamuha n'inkoni. Ibyo yabitayaho arabijugunya. Mu bukwe bwanyu? Rwose birahari mu rugo. Wowe nubwo atigeze kubera papa mwiza, wamuhaye inkoni umuha n'ingofero nyine umuhe impano. Cyane. Kuki se wabimuhaye kandi atarakubera papa mwiza? Nuko n'ubundi nta kizakuraho ko agomba kuba papa. I know ako kantu. N'ubundi azahora ari papa. Kandi n'ubundi n'ikibazo cyose yagira, si byambuza kumwegera, nubwo atampa umwanya ariko ntibyambuza kumwegera, akazahora ari. Abijugunya aho ngaho. Yarabitaye. Ku munsi w'ubukwe bwawe. Kugezana n'ubu. Guhera ubukwe buba ntiyigeze yambara ingofero, bimwe uvuga tugira amatsiko. Ati kanshyiramo ingofero y'abana bampaye. None ntabwo wese utekereza ibindi ntibyakubabaje, ntiwamubaje ati papa ntibyakubabaje gute? Byakuriye gute? Byarambabaje, bimbabariza umutima. Kubona umubyeyi nkuriya yagakwiye kwambara ingofero umuhaye, agafatana ya nkoni ati abana banjye bampaye inkoni, ariko ukabona wapi ntanabikozwa, ntashaka kwambara iyo ngofero, iyo nkoni ntayishaka. Bikaba byararinze gutuma ivumbi, utamenya yiba ari ingofero. Kandi umugore aguhaye azanye gushimira sebukwe, ariko ntubiha agaciro. Byaradukomerekeje, bikomeretsa n'umudamu wanjye, kugeza ubwo n'abana bambaza ngo ariko bakamuvuga mu izina kubera ko batamuzi, ngo ariko ngo runaka, ngo niwe papa wa runaka, ubwo avuga barumuna banjye bandi. Ukumva nyine abana ntibamuzi, kugezana n'izi sa ntabwo bamuzi. Nawe kandi nkeka ko atabazi kandi turegeranye. Bivuze ngo rero umwana hari n'igihe akubaza ukabura icyo umusubiza. Niyo mpamvu nakubwiye ngo byarankomerekeje, bikomeretsa umuryango wanjye muri rusange mu rugo. Kuko wa mwana ntabwo azi sekuru. Azi ko sekuru ari data bukwe nyine. Ariko data ntabwo azi ko ari sekuru. Usanga abaza
wibaze kame umwana yageze avuga sekuru mu izina birabishe kubera ko ntago abizi birabishe kabisa ati ariko runaka niwe papa wa runaka tutoya turi hasi sisokuru umuntu bajya kwita gutyo umwuzuko akakwita gutyo ko akatakuzi bivuze ikintu kinini nuko nawe atitwaye nka sekuru w'umwana nyine wapi n'abana nyine ubwo urumva kugira ngo burya ruguriri haba umuco kubaha abakuru wa mwana asazamwubaha gusa none se mbwira umugore babana uyu munsi we amufata gute uko amakuru ujya ukurikira umugore babana iyo nkuru y'amakuru numva nta kibazo baragirana ariko urumva ntago we ntibaramarana kuko ari mushyashya ntibaramarana n'amezi 3 gusa urumva baba baziranye aracyari muto bigezaho aracyari mutoya wasanga unamuruta kandi uwo mugore ahubwo cyane ariko buriya uzi ibintu umugore wa papa uramuruta buriya se ndamuruta ni icyuki kiri aho buriya se tubyihore reka tubyohera tubireka ariko ni hatari biteye isoni buriya ni ukuri pe n'abapapa ariko twumva bameze batyo ntabwo ari byo niba rwose ujya gutereta abana nabo batereta ujya kubyara abana babyara kandi ufite abana bakuru bagize ntabwo ari byo iyo ugiye nko muri karitsiye ati umugore wa runaka bintera ipfunwe ati umugore wa runaka kumva umugore wa runaka umva hari barabyaranye ntabwo barabyaranye yego urumva amaze nk'amezi 3 yatandukanye mama wawe yashaka undi ariko bane harya uwo nguwo wundi babanaga n'ubundi ubwo urumva bivuze ngo yacaga inyuma mama we babanaga gutyo ku ruhande ariko amubangikanya na mama ariko nimba umuntu afite abana nawe b'abasore bari mu myaka 20 uwo mugore wa kabiri urumva yarababangikanyaga mbere hose bitarasakara wenda ngo bijye abishyire ku ako nizere ko abana b'uwo mukeba muvugana nta rukundo ruzamo nta nubwo mbazi iyo mbabonye mbafata nk'abasanzwe kandi n'icya kabiri sinkurikirana ngo se ngo uyu ngo nuwahere gusa harimo n'uwo utambaza ngo nuwande ngo mbibe kandi arabe tuvinda imwe nyine tuvukana ko kuri papa ubwo se ko gahinja yabyaye muragenda mukamuhemba ntabwo barabyara bamaze amezi uyu mushyashya ni nka 3 muzagenda mu muhembe kumuhemba byonyine no kujyayo bawumva ari ikibazo ntago wajyayo ngo wisanzure nkuko n'abatazi iwanjye ngo yisanzure nta nahazi kwa aci wanjye aharebera kure yego niribe komera kuri ibyo waciyemo ntabwo ari wenyine birashoboka ko ari abandi baciye muri ibi ngibi ariko abapapa twisubiyeho bafite ingeso nk'izi waba uri mu myaka 50 waba mu myaka 60 ntarirarenga isubiraho uvuga uti ngomba kwita ku muryango wanjye uko byagenda kose amadega wateje barayateje ariko uvuga uti ngomba kuba umugabo nibura abana sinabereye papa sinigeze mbarira uko bikwiye ariko ndebe aho bageze barabyaye ukeneye guhembwa bakeneye kuba umusekuru mwiza ku buzukuru bawe gerageza witera abana ipfunwe kandi nta cyaha kitababarirwa umwana nk'uyu Gilbert byanze kunze uba kujya kugarura papa ati waje mu rugo wagize gute nuko yifuzaga ibintu bizima kuba yaraguhaye inkoni n'ingofero nuko yifuzaga ko uba papa muzima cyane rero reka dusoze Gilbert ukomere n'abavandimwe bandi bameze nk'abo ngabo nk'aba Gilbert nukuri mukomere I feel your pain nubwo gihe bitambayeho nukuri pe I feel your pain ndumva agahinda kanyu nubwo nagize imana mbona ababyeyi beza bansunika muri ubu buzima beza pe ku mpande zose ariko ntabwo byamuraho kumva agahinda k'umwana nkawe umuvandimwe nkawe ndavuga umwana kubera ko uri umwana w'umubyeyi uwo nguwo nyine
ntabwo byankora kumva ku gahinda kawe ndi kubyumva n'undi uri kumva agahinda ka Gilbert ni ukuri umugore uti rero umuhungu wanjye ca muri izi nzira ni ukuri bizagufasha murumuna wanjye ngo abuze ukugira inama nka papa cyangwa so wanjye cyangwa runaka ngwino tujye tuganira tumeneho habiri kandi ko bizakunda utera imbere ugire kure na papa azabone ko yakoze ikosa ryo guta umwana nka Gilbert n'abarumunabi sibyo na mama wa Gilbert azavuga ati nubwo nabiriranye kudo n'umugabo Gilbert vuga nimero telefone yawe inshuti nk'izo ngizo uzibone rwose nimero yanjye ni 078 102 15 ariko hari n'iyindi 078 34 52 52 urakoze Gilbert bose iyo nimero niyo mwambonaho wagira igitekerezo wagira inama wagira ubundi buryo ubwari bwo bwose yamfasha amufashe ari umushinga ashaka gukora uzaganire nawe Imana iguha umugisha nitwa Rwemimbabazi naho utaha inkuru ya